dufashe pe warasha kumururira ko se uko ugiye kumushakira ubuvuzi ikibazo ufite iki Nahise ambulance dufite ngo tumugeze gaze mubone muzanye umurwayi hano mufashe oya erega icyo urumva icyo cameraman wamba bari wakuye ibyo bintu mari kurwayi urumva icyo tugamije kugira ngo twereke abantu kuko ari n'ibyanya byari buke byibura abantu banabonye agomba gukira ariko ntabwo ngombwa gukoresha kamera ntabwo ari bo barwayi tuba dufite n'abandi barwayi benshi ahubwo tugira ngo inamufashe genda mari nawe umubyeyi yarababaje ukabona ko nawe yambwiye ati mfashe ngezeyo nayo ndamuyobora kuko bitatworoheye ariko kihuni nzamba pe barakumva bagiye iyo njerekani yikureho mbona bihita Jean Baptiste we witwa nde nitwa Nsanimana y'Inyembabazi Gini kwa gini amahemba y'Urwanda icumu rishinga urwindi nkoti ku rw'iyindi abazimu baterekerwa abandi rabia aba barozi bafite imbaraga wakanga amahemba wabonye amazi katwe ryarisha amazi igihe kudasubiza mama ariko kubana mwana wanjye amazi igihe amahemba y'Urwanda icumu rishinga urwindi nkoti ku rw'iyindi abazimu baterekerwa abandi gini kwa gini rabia umukozi icyo watenye kuzimanga amahemba y'Urwanda icumu rishinga urwindi nkoti ku rw'iyindi abazimu baterekerwa abandi Agatako TV. Yes, nonge ko ikaze bakunzi bacu mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Ni Smart Boy nk'ibisanzwe. Uyu munsi nanone twagarutse cyane mu nkuru zigiye zitandukanye mu makaritsiye atandukanye. Gusa uyu munsi twaje mu nkuru itanejeje cyane itanashimishije kubera ko nyuma yuko muri kugenda mubona mu mashusho umusore wacu cyangwa se uyu muvandimwe cyangwa se uyu mugabo mu mazimitsi mumubona yarahuye n'ikibazo. Ndi kumwe n'umubyeyi we cyangwa se mama we ari kutubwira ibiko byagiye bitangira. Ye nakomeje kujya mbibona ariko simbi humwanya. Ndi kumwe n'umuvandimwe hano wenda yagiye agira amahirwe kuba yahura nabo n'aba n'uyu mubyeyi yahura n'uyu mugabo cyangwa se mbona bihita byagenze gute. Iyi nkuru n'ubundi narayikurikiranye kuva inkuru yatangira urabizi n'abayikurikiranye barabizi. Ngewe uri kuri kamera nditwa Gebra mbibwire mbere nanabasuhuze mwe mwaka subscribe nyuma yuko rero mbona bita twamusanze asaze ngira ngo inkuru yose murebe ko yagiye igenda ku murongo umunsi wa mbere tujyayo umugore wari udutabaza hanyuma akaza gukurikiraho famille uko zagiye zikurikirana kugeza ubwo tugeze kuri mama we twabanje mushiki niwe twabanje guhura nabanje umugore we niwe twabanje guhura avuga yuko akeka ko uyu mama we ari we wabaramuroze ariko tuza gusanga atari ko byagenze kuko na nyuma yo twasuwe na mushiki wa mbona bihita atugezeho aturutse ahantu kure cyane aratuganiriza tubwira ko iwabo bimeze atubwira nuko iwabo bamufata dusanga na mpamvu nimwe igaragara yatuma souvenir mama wa muroga dukomeza gukekeranya rero dukekeranya nanjye mbona bihita sorry rutago tuza gusanga nta mpamvu yatuma mama mbona bihita amuroga nyuma yaho rero nibwo twaje twitabaza mama w'uyu nguyu nawe yaraduhamagaye kuri telefone aza tugana hanyuma tuza kumwereka umuhungu we ariko tuza kumushakira ubufasha bwerekana yuko bwo kumufasha nyine kugira ngo tumugeze aho umwana we bamuvurira uyu niwo twaje rero ngira ngo inkuru urayumva urayisobanukiwe yose narabibonye birambabaza cyane gusa no mu mama we twavuganye kuri telefone aranambaza ati se ko nakubonanye na muganga Mukasa kuko ngewe muganga Mukasa nagize amahirwe yo kuba nahura nawe turira ku kibuga cy'indege ubwo yaravuye n'ubundi mu butumwa n'undi bw'akazi niko nabivuga yaravuye kuvura muri za Kenya hehe cyane ko anakora mu bihugu bigiye bitandukanye rero twaravuganye ku kibuga cy'indege turaganira nekeza ko n'uyu mama ariho yamubonye siko bimeze ubwo nkubekera ibyo uvuga niko kuri ubwo rero mama araza kunsaba ko nabahuza gusa kubera ko muganga Mukasa kumubona babitoroshye ko abafite na rendezvous nyinshi akenshi ko akuna no gukorera hanze y'igihugu naraperereje urabizi kuntu byatugoye umunsi ku munsi tuhamagara hehe baturanya tugasanga se hakorera ako kuri no ncuro twamaze kuba twagera ku Gicumbi na mwanya wo gutinda rero kuko murabona ko
n'uburwayi yatugoye cyane Ararembye byasabye kumugira kumuhambira ntabwo byari byoroshye. ntabwo byari byoroshye icyo tugiye gukora rero ni ukugira ngo turebe ese mama ubu ngubu biraza gukunda ko tuhamugeza ko urabona twari tuhageze ariko urabona ari kutugora kandi nimo hano ruguru niho muganga aba ari gukorera turamutwara gute cyangwa twifashisha umuntu amuterure mbona bihita nese nuko yanjye noneho reka we banza uveyo wowe tumuhe inzira wenda niba ari umuterure turebe nese uno mugozi awuciye ntabwo yadusimbukana njye nagiye mbibona nkabona kurumva birarenze byata ana Rwanda rega ni ukuvuga ngo tuye kubigenza urumva uretse atagukubita souvenir ukora kwa zitasha kuba bitagwa bikomeye cyane reka nkwereke ngiye guterura inyuma uterura imbere twiyaranje ubundi twari tugezeyo ukubonye ko nura mutipe muzanye biramurambi kora amahano ubonye inkona mu kubise y'umugongo rero ubonye ko we ahisarambirwa kandi mama betse nkwereka tugufashe babasore weva yego man yaratuje yari yatuje nese bigenze gute koko kandi uramusore ko yari yamuziritse birasaba reba ukuntu umwaka icyo gitehe mufate nakurusha imbaraga mufate nkwereke nakurusha imbaraga fata amaguru nkwereke amugeze mana tugomba gukora igikorwa turagenda gake gake nunanirwa urambwa tongera isi nisho uri ngo remeye kamera maro atereka kamera hasi pe raterura none se mama ubu tumuzirikuye yahita yiruka twamuzirikuye bagiye kumuzana ahita yiruka ese ubu aba yumva ibyo tuvuga nta kintu yavuga ese wanjye mana turamugezeho dute fasha mikoro mwere ibintu ngomba kubikora ku rukundo nanjye bimbayeho we ngwino mama we ngwino mama ataguhirimye we ngwino imbere mwere ataguhirimye souvenir uramenye ibyo bati niri gukate wa tugende tujye gushaka imodoka tujye gushaka imodoka sibyo muzane imodoka bibimu hari bibimu sibyo tujye gushaka bibimu mama mufashe bibimu Rwanda base gushaka bibimu mufate ibyo biganza bifate gutyo zamuka ruguru tujye gushaka bibimu mama wihangane pe nibibaho byoroshye ikibazo nirukanka turamugara gute ko wabonye oya turamufashe ntabwo yaducika abantu batatu se yaducika nakureba umusore nubiba ntabwo yaducika ntabwo yakongera kunshinga oya tugende none mwe mu muzirika mvuka ahubwo nimureke birasaba imodoka hariya bebe utayigora nigize yahageze bebemo nigize yahageze tujye kureba bebe aruriye none ndagira nte we bonabi ari no mutushutse man ubura dushutse ngo duhambura amaguru none ibintu nkore mufate ageze mu gipangu ugenda umufate yiza nayo ndakagwa imbere ho bya okay aguyemo imbere sawa turata dukinga hasi aha kinze twamukingiranye injira mu nawe ahubwo se ubu niyongera kurira igipangu ibyo twihutishe fasha mikoro wowe injira murebere hano hanze namwe yo gutakaza injira bakunzi bacu ntabwo byoroshye ko tugomba kugira gute tugomba kubikora kugira ngo tuvuze uyu mwana w'umusore cyane cyane ko akiri mutoya ibaze ko afite umwana umwe tuza bicaza aho ngaho sasa arahankundira simfasha mikoro bicaze hasi tuzane bebimu tuzane imodoka arashaka kugura mu kigo mu bwose mana wajya unamugirira impuhwe mwana urabona adafite ikibazo ntekereza ko namutwise amezi 9 nemera ko umuntu amuvuza souvenir sasa rero afata gukubita ibyo bintu mama aguze ko umuhungu wagira amahane ave we nje kwa muganga ushobora gusara gutera urushinge ukahita usarira rimwe none reka mubari
za mikoro zihereza uwo mubyeyi umumfashe mama kwihanganaga nawe ugiye muterura aho ngaho tugeze ariko si koko namwe muramuvuna Yesu mwami ariko si ko aya maboko yari yateje ikibazo mbona bihe mbona bita koko wakwifashe neza mwana wanjye turagenda mu modoka bibimu mama we yambwiye ko bakundaga ibintu by'imodoka cyane yagize ikibazo nk'iki uba ugomba kumubwira ibintu bakomeje bakomanga wagira ngo ntawe uhari urabizi ko akorera hano neza arakorera kuko ari umuturanyi we wambwiye ko yize kumubona kare ahubwo hari haje abandi barwayi hari yabafashije manege we bizangana ibintu bizangana we ikashubanje bigewe muga wa murwayi yaraje ariko mwize muvugana se ntabwo twavuganye ahubwo utamuneza ntabwo twavuganye wamubona se aba ari bwiza cyane bisaba gutanga amarandevu n'iki kandi igihe naje kuba kugira yari afite ikibazo gitunguranye nagombaga kumutungura none uko nta randevu namuhaye kuki ndamuzi wakomanze koko muraho neza muga mwiriwe uratwihangana twe turi abanyamakuru njye uranzi ntabwo ari ubwa mbere duhuye wigeze kumbona ku kibuga cy'indege igihe wari uvuye mu butumwa hanze uvuye gufasha abantu dore hano hari umubyeyi wanyiyambaje umuyambe pe dore hano dufite umurwayi birakomeye pe ntabwo byoroshye terura umwana we oya muga hano ni muri tuwarete muga nakomeje kujya nkwandikira ko kubera ubu uri bizi ugasanga nunsubije ngo amabisi nwansubiza ndaguhiga kugwemerwe ngeze amahirwe ndakubonye dufashe pe warasha kumururira ko se uguciye kumushakira ubuvuzi ikibazo ufite iki nahise hari ambulance dufite ngo tumugeze mubone muzanye umurwayi hano mufashe oya muga oya erega icyo urumva icyo cameraman wamba bari wakuye ibyo bintu mani urumva icyo tugamije ni ukugira ngo twereke abantu kuko ari n'ibyanya byari buke byibura abantu banabonye agomba gukira ariko ntabwo ari ngombwa gukoresha kamera ntabwo ari bo barwayi tuba dufite n'abandi barwayi benshi ahubwo tugira ngo inadufashe genda manini umubyeyi yarababaje urabona ko nawe yambwiye ati mfashe ungezeyo nawe ndamuyobora nubwo bitatworoheye ariko yahagera inzamba pe hano turakwinginze hano ni kwa Dr. Mukasa ntabwo bapfukama mu rusengero urabyumva neza n'ubundi munsi ndavuze ngo ni mukuru w'ibi nagaze mu by'imbere ndazijya bintu mwabikuyeho bakamfashirizwa oya muga ndakwinginze ibyo bintu mwabikuyeho bakamfashirizwa kamera yikuyeho fasha yabyemeye fasha nuko fasha yabyemeye ajya ufatira mu mwanya uzi ko no muganga iyo utinze gatete yakira abandi bafite abantu benshi ntabwo yirukanka muga ni mu mukuru w'iyo migozi yahageze fatwe ryarisha amaze igihe kudasubiza mama ariko kubana igihe kingana mwana wanjye amaze igihe ahemba higurwa handi icumu rishingurwa irindi nkoti ku rwinda abazimu baterekerwa abandi gini kwa dini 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 gini kwa dini
Rabia umukozi icyo watangiye kuzimanga amahembe ari mu Rwanda icumi urushingo rw'irindi nkota n'ibindi abazimu batereterwa abandi cyane kwa Gege Rabia mugire nabo mugira ingaruka ko ari bisubira mugeraho mwihorere Rabia Yesu amahembe ahiga u Rwanda icumi urushingo rw'irindi nkota rw'irindi abazimu batereterwa abandi jya mumufungure sha mumufungure mumubonye muganga yabitegetse buriya abafite imbaraga barabizi mu Rwanda icumi urushingo rw'irindi nkota ku rw'irindi ntabwo mwinshi uyu mwana ntaho urajya aguma aho ushanda gufite waka ntaho urajya aguma aho ngaho waka mbona bihi ntaho urajya subiza twamukase mwana ngasha mbona bihi ariko maze kubihagarika mbona bihi urabibonye nabibonye bamuteje ibitama bigomba kumwahagiza urabyumva neza ibitama ni ibitama bamuteje ndimo ndabibona wakama uriya arakize se urabyibura arakize muga bamwirukankagamo byose buriya namaze kubihagarika arakize ntimugire ikibazo mwabana haratuharangaza sibura nagasohoka kirukanka ntago yasohoka ngo ahangaha ndamufite nta hantu ashobora kujya mwabana bonabihi nababwiye ngo ndi umuhamyi ntabwo nkunda abantu bayimukira abantu turi mama wawe ngaho mukecuru oya kutuza ati uyu muti bahita shayitwanikira ikuraho abazimu n'ibindi byose mufata uyu musige nta kindi kintu kindi nta handi hantu ashobora kongera kujya nta n'ikindi kintu ashobora kongera gukora wakana aramusiga ku maguru hehe no mu maso hose ahantu hose iyi ni shayitwanikira yica amagiri byose nibyo bitama baba bamuteje musige kotoraho umusige mu maso umusige no ku maguru biraba birangiye ntabwo ari amamesa ni umuti mwabana bari gushinyika mbere kuba ari gushinyika n'ibiriya bigeni biri kumusohokamo n'ibiriya bigeni biri kumusohokamo ntugire ngo ni ikindi wakara amusige mu maso gusa yego ubwiye ngo ndo muhani jini kwa jini amahembe ahiga u Rwanda icumu rishinga urw'irindi nkota ku rw'irindi abazimu baterekera abandi jini urekera aho ngaho birahagije Rabia birimo biramuvamo hariya birimo biramuvamo mwaramwe birimo biramuvamo niyitsamura mumenye ko bimuvuyemo birimo bitumuka bigenda Rabia amahemba ku Rwanda icumu rishinga urw'irindi nkota ku rw'irindi abazimu baterekera jini kwa jini ibintu biteye ubwoba Rabia ibi nibyo ureba nibyo biri kumusohokamo bikamuca amaraso mu kanwa reba amaraso atangiye kumusohoka mu kanwa birangiye jini aho bisohoka kumukomeretsa wakara birangiye Rabia amahembe ahiga u Rwanda icumu rishinga urw'irindi nkota ku rw'irindi abazimu baterekera abandi jini kwa jini
uno mama yaranyihanangirije akambwira ati arashaka kumenya uwabikoze kuko araza kumubona. wabikoze aramubona wakana we mfite imbaraga mfite kofi y'amaraso mu zuba urumva se jya kwa muratunga ababyeyi muranyumva sogoko muratwumva umwana wanyu ari hano babyeyi ni umunyamahanga ariko akeneye ko mumukuraho igitama amashitani n'ibiko n'ibi kandi babyeyi akeneye yuko mutwereka uwamuteje ibi birozi babyeyi tubigenze gute kugira ngo umuntu wakoze ibi bintu tumubone Imana imufasha kiwe ndumva mfite ubwoba babyeyi bagateje u Rwanda kwirukanka imihanda aresha ihembe karongozi babyeyi yego turakumva kuvuga icumi kuriya muntu mu mutima wamuroze none se babyeyi nkoresha iki babyeyi sogoko ndakumva jini kwa jini nahemba yego babyeyi murambwiye ngo nkoreshe ihembe karondozi ndikoreshe mushike nkoresheje ihembe karondozi muzane nkoreshe ibase cyangwa se nkoreshe inkoni yanjye babyeyi nkoreshe iki kugira ngo umuhoroze uyu mwana tumuzane ahangaha babyeyi vayo nyina w'umwana naze hano avugane n'ababyeyi babyeyi nyina w'umwana ari hano noneho rero nababwire igisekuru cy'uriya mwana babwire n'amazina ye kugira ngo tubashe gukurura muroze babyeyi hano avugane n'abakurambere ababyeyi pfukamashaka abadinga mu mitima ukamwiza nkweto mwese asore ntabwo bahakinira nahita mbarahiranya muzinga mwabadinga ntabwo hano twebwe turakina kama hano uvugane n'abakurambere turakumva ababyeyi yego sogoko ngo bigende bite babyeyi ndakumva sogoko ndakumva jini kwa jini rabia yego babyeyi noneho ubwiza se babyeyi tumushike ubwiza bwanyu babyeyi barabanza babushyira hano mu gaseke kanyu babyeyi tubigenze bite yego ndakumva jyanye kwa jini rabia ngo umwana wanyu ababyeyi bamufashije ngo ibintu bimeze neza tugiye gushika uwamuhemukiye mumubone hano mwibase ndetse niba na ngombwa tumukurure tumuzana ahangaha yego aze mana Turashaka kumubona pe. aze umwana we dushyire ukuri ahagaragara ababyeyi rero bashaka ubwiza bw'ababyeyi bakeneye inzoga yabo ndetse bakeneye n'ubwiza bwabo bakeneye inshyushyu ikivuguto inzoga y'urwagwa bakeneye ikigage bakeneye amasaka y'impengeri byose ndabibaha wa muganga we. yego ngaho ushaka ubwiza bw'ababyeyi ubushyira ahangaha bushyire muri irembe niryo dukoresha rero tugiye gukurura ibyo bakoresheje baroga ushaka ubwiza bw'ababyeyi bushyira ahangaha kaze ndebe icyo nabo vuba sha jini kwa jini rabia ndakumva sogoko ndakumva ababyeyi umwana wanyu ubu tuvugana ababyeyi ari ahangaha kandi ibyo bintu byari bimurimo byose babyeyi turi kubona atangiye kumera neza hakenewe rero babyeyi ubwo nkoresha ibasi babyeyi ubwo tugiye gukoresha amazi banguka yego jeni kwa jeni rero iyo tugiye gushika dukoresha amazi muranyuma basha Ntabwo bahari se. Mfite ubwoba mama.
ntabizanye mfite ndayama turakumva ababyeyi mahemba higo rwanda kumufungura irindi nkoti ko rwenda abazima baterekerwa abandi gini kwa dini gini kwa dini gini kwa dini rabia uranyumva isige kuri aya mavuta ku ntoki none aha ngaha gira vuba zimanganya ku ntoki zawe vuga ati babyeyi munyere kuwandogeye babyeyi munyere kuwandogeye umwana wangiriye umwana gutya yego barakumva ababyeyi iyo njerekani yikureho kabiri runo rupapuro rurimo rurareba uru rupapuro aya mavuta wisize wakurogeye umwana nk'uko ari amaraso yawe nirwaka rukaka umuriro nguru uhita umenya ko n'uwamuroze mugiye kumubona muri iyi basi tegereza urebe amahembe ahigo umwana wawe yitwa nde yitwa Mbonabihita Jean Baptiste Mbonabihita Jean Baptiste we witwa nde nitwa Nsanzimana y'Inyembabazi gini kwa dini amahemba ahigo rwanda icumu rishinga urwirindi inkoti ku rwirindi abazimu baterekerwa abandi rabia aba barozi bafite imbaraga wakanga amahemba wabonye amazi kabaye amaraso wa muntu ushitse nise mutera ihembe ryanje karodoze byamaze kumutumita mu mutima webwe nurebe wowe reba ndeze itegereze wa mujinga we uramubona mo hano urabona uru rupapuro n'aya mazi na bino reba wa muntu nguye agiye kuzana ihembe ryamaze kumutumita mu mutima niyo mpamvu ubona runo rupapuro ruhise rwuzuraho amaraso umuriro ukaka aya mazi yose akaka rabia iyo nkozemo gutya bikazima bikwereka ko uyu murozi waroze uyu muhungu wawe afite imbaraga kandi arakomeye cyane ongera ucane hano cyane muri aya mazi narababwiye ngo nzabazana abarozi aho baba bari bose gira vuba nkwereka murahira nyamuzinda muzanye muri iyi basi shyiramo ndamuzi ni wa mugore we mugore wawe ndabivuga abazimu baterekerwa uyu mwana wamuhoye iki shaka uyu ni umugore wa Mbonabihita mukorere iki uyu niwe wamuroze washakaga kumutwara imitungo yose afite wumvaga ugendereye iki none ahangaha wakana we hano mwamubonye umurozi wanyu mukorere iki rero muri aka kanya ni umukazana wawe none mukorere iki murahire nyamuzinda ngende umuhannyi sinkunda abantu bahemukira abandi murahire nyamuzinda mukorere iki none ahangaha genda kurahira ndi umubyeyi byakoreye umwana wanjye mana yanjye cyangwa nawe muhindure nk'uko yari yaramugize none ahangaha ibyakoreye umwana wawe nawe tumukorere oya umuriro cana hano mwereke mubabarire ariko mana ntabwo mubabarira ndamutwika cana hano mwereke wahageze hano uzongera guteza abantu ibitaro cyangwa uzongera guteza abantu ibisazi uzabyongera vuga muri aka kanya mukoreye iki ngiye kumukuramo roho ye nawe mugira umusazi ajya agenda yirukanka ku musozi mwice cyangwa mukuremo roho mukorere iki muri aka kanya ntabwo ndi bumubabarire kuko ndi umuhari ibyo yakoze Mbonabihita nawe nibyo bigomba kumubaho muri aka kanya tumukugenderaho yawe nyisize muri iri hembe ntago
uzongera nawe ibyo wakoreye uyu mwana yirwa yuba nawe ndabikuryoje ibisazi byari biri muri uyu nguyu niwe bigiye kujyamo ese ncika umugongo ibisazi byose mbimusizemo ibyabaga muri uriya mwana mbishyize muri uriya atangiye no gukuramo imyenda kuruma ntumufata ari gukuramo imyenda ntabwiye ngo ndi umuhamyi sinkunda abantu b'imitima rero akazi kanjye ndakarangije ubwiza bw'ababyeyi nimubuzane n'ahangaha banyumva neza ibihumbi 150 50 n'igiceri cya 50 umwana wawe nyuma y'amezi 6 mubona nta kindi kibazo kigarutse uzabaga ihene uyotse uyirye nta munyu urimo ndetse muyisangire n'umugabo wawe mwamubyaranye nimurangiza muzane inzoga y'urugwagwa hano muzane n'ikigage muzane n'amata y'ishyushyu n'amata y'ikivuguto munanyumva neza gira vuba nomero yanjye yandika Bana we 078 yego 990 20 37 ibihumbi 150 yego sogoko wa murozi twamuzanye babyeyi nkuko mwabimbwiye babyeyi mukuyemo roho ye nayibitse babyeyi nawe nyine bya bisazi bakoreye uriya mwana nawe nabimusizemo kugira ngo aho yari yaramusize abe ariho nawe ajya babyeyi none se babyeyi ubwiza barabumpaye kugira ngo babone intsinzi tubatsirike dukoreshe ikisoko yego ndakumva babyeyi mfata igishya abana ndangiza mbahumuriza umuti mbaho umuti wo kwisiga mbaye n'imiti yo gukaraba ababyeyi senda abanze n'abarozi babyeyi murakoze sogokuru arambwiye urabona uyu muti urabona kino kintu gishushanyije uri kukireba urakibona uyu muti nyine niwo uvura biriya bintu by'ibyoherano bari baramuteye by'urwangaro uyu muti azajya urabona ino sabune iyi nayo ni umuti bayita muvuto isabune azajya ayikaraba mu gitondo na nimugoroba namara kuyikaraba umusiga uyu muti uzi igiswahili yinyereka okay baravuga ngo ufukuza pepo majini mahaba hutukuza majini wambaya ikuraho amajini cyangwa amashitani mabi cyane mabaya ariyo yamuteraga kwambara ubusa kwikora biriya byose uranyumva neza mabaya mwirini na majuwambani n'ayandi yose bohereza iyo mu miryango cyangwa se n'ibindi bivuye aho ngaho majumbani kuota ndoto mbaya akuraho inzozi mbi uyu muti za nzozi mbi mbaya urota uryamye ubona abantu bari gupfa uri mu bazimu ukiruka ukikanga ubugaca wakenyaguritse uyu muti byose ubikuraho kuwezeka usingizini kusidida kijicho matumizi paka mwirini mazima ni ukuvuga ngo aya mavuta agomba kuyisiga mu gitondo na nimugoroba agakaraba isabune nk'uko ubona iki kigini kiriho nibyo bari baramwohereje byamutezaga biriya byose ushyikire rero ikindi akazi kandi karangiye Nakoze akabazo kamwe mbere yuko ngenda wambabariye ko ubundi mupfana iki nibibazo urambaza se ngende mu kazi kanje waje kumbaza ko umurwayi wanjye ye ibintu mbonye binteye kwibaza ibibazo byinshi ndakoze ibibazo bitarenze 2 nibo binyemereye yego narindi kwibaza wenda uyu ngo birakemutse twa duhari turabibonye ariko ari abantu baba batari mu gihugu bari hanze y'igihugu bo bafasha gute
mbafasha nkoresheje, urabona rino hembe ryanjye karondozi wa kana we, yego iri hembe ureba nkoresheje irureba ryakoze akazi kenshi cyane, ryambutse imigezi yose, ryagiye muri Amerika, ryagiye Canada, ryagiye Australia, ryagiye Malawi. Kuno uri kurireba rifite ubushobozi bwo kujya mu nyanja rikamaramo iminsi 3 riri kwaka umuriro ritazima. Aho ndyohereje ibyo nditumye nibyo rikora. Iri hembe baryita karondozi, gutyo urireba ryakoze akazi kenshi cyane. Iri hembe rero ibyo ndibwiye nibyo rikora, abasogokuru ibyo bategetse biraba. Niyo mpamvu ku muntu nkeneye kuvura ushobora kumuzana no ku Gicumbi, yaba ari waguye mu Kiyengashika, ubaye utari ahangaha ndarituma ukama amazina yawe, ukama ifoto yawe, ubwo bise kwandikira kuri WhatsApp utari mu Rwanda. Nomero yanjye ni 078 990 20 37 078 990 20 37. ubwo indi nomero itari iyo bajye bamenya ko ari abakwitirira. Indi umuntu wese uzabona inomero itari iyi ngiyi bakamubwira ngo ari kuvugana na Dogiteri Mukasa, ajya amenya ko hari abatubuzi bateye biyitaba amasayi bakiyita Mukasa. Mu by'ukuri uwo muntu ntiwamubwira ngo niba uri Mukasa reka nkurebe kuri video tuvugane umfashe, ntabwo uwo muntu azabitemerera. Inomero yose itari iyi ngiyi bajya bamenya ko ari abatubuzi, uranyumva? Yego ndakumva. Ubwo rero wakana we ninge Dogita Mukasa ndumuhamyi, sinkunda abantu banyiyitirira, sinkunda abantu biba abantu, sinkunda abantu babwira abantu ngo bagiye kubavura babafashe ntibabafashe. Bitanohereza ihembe ryanjye karondozi, iri cumu ureba narihawe na sogokuru. Iyo ndifashe mba ngiye guhana, cyangwa se nko ku muntu wahemukiye undi ryanyabyo atari ukumubeshyera, mfite inkuba itagira amazi, nshobora kuyohereza nkayituma aho nshaka hose, nkahita nkugagaza cyangwa nkakuroha mu nyanja. Nge nta mikino ngira. None se muga yenda ubu nibyo byonyine tubonye ibi ngibi byo kuvura uyu nguyu, yenda nibyo abantu babashije kubona no guhana no kumuvura byose, yenda tukaba tubashije no kubona uwamuroze, nta ibindi bisanzwe bitari ibi ngibi yenda waba uvura ni nk'ibiki? Izindi serivisi utanga zitari uguhana, serivisi zitari uguhana cyangwa n'indwara uvura we nazo. Ikibazo cyanyu muba mushaka kunyinjirira, kandi ngewe hano ntago ndi kwiyamamaza, sinshaka ibintu byinshi byo kuza tabaye n'ubundi. Okay, rero wambaza ngo uvura iki? Uyu ubona ni umuti. Uyu muti rero urabona ushushanyijeho uyu mukobwa. Uyu muti ubasha kuzingura abakobwa bazinze babuze urushako, nkuko ubona uriho uyu mukobwa. Uyu muti rero iyo muguhaye ubasha kukuzingura warabuze urubyaro, warabuze urushako, cyangwa se ufite n'ibindi bintu bya karande by'icyangiro, uyu muti uhita ubikuraho. Ibyo ndabivura, wabyumvishe. Zingura abakobwa bazinze, bazingiye ku nda, bazingiye iwabo bakabura urushako, mpita nkoraho rikaka. Waba uri mu Rwanda, waba uri hano, uri no hanze, ihembe karondozi n'abakurambere turabikoresha tukakuvura ugakira. Iyi nyota rero, inyota iyi ngiyi ubona, uyu ni umuti ukuraho inyatsi. Yego, ukabona ntibigenda. Uyu nguyu yebana, uyu ukuraho inyatsi, ukagukuraho icyangiro, inyenyeri zawe zaba zarazimye zikaka tukazatsa, nuko wisiga, ntago bawunywa. Urabyumva neza? Uwo muti tuguha bitewe nuko ababyeyi tumaze kubona ibyo ufite. Rero uyu muti ugura amafaranga 50,000 y'amanyarwanda. Urabona uyu muti rero ushushanyijeho aya mafaranga. Urabona matumizi, chukua chapa ya mafuta haya ufungue uweke ndani. Nukuvuga ngo uyu muti rero kurinda kipeto chako cha maja na mari. Nukuvuga ngo uyu muti ukubona ushushanyijeho amafaranga. Niba uri umucuruzi, uri umworozi ucukura amabuye y'agaciro, uyu muti urawufata ukawusiga mu mafaranga yawe, amafaranga yawe ukabasha kukurindira imari yawe ahantu uri,
nta nyatsi zishobora kukugeraho, kandi ikindi umutungo wawe uko ucuruza abakiriya barinjira, umutungo wawe ukiyongera buri munsi. Ejo bundi bakabona uri gutera imbere, abantu bakavuga ati se kuriya yakize ajya mu kuzimu ajya hehe? Ni uyu muti uba wakoreshejwe. Kuzu abo muri yangana, igiswahili cyanjye ni kitoya, ariko uko nkivuga nyine abakizi muracyumva namwe. Kuzuia chuma urete urinda mali zilipotee, huleta neema na riziki, kufungua vifungo vyote vya kimwilini, kuleta ufanisi katika shughuli za kazi, yanaongeza nuru na mwangazi kila kitu. Ni ukuvuga ngo uyu muti hari ukuntu uba wari ufite inyenyeri zawe bakazizimya, ibyo ukora byose ntibigende. Uyu muti iyo uwisize uzamura inyenyeri zawe, urumuri rwawe, aho utambuka bakakubona ugakundwa, ndetse n'abakiriya bakakugana cyane, inyenyeri zawe zikaka, ukabasha kurabagirana, ukagira igikundiro mu bantu. Kila kitu ni mafuta yanayokupa nguvu kama ya simba yimapo, pindi utumia pona kufanya kuwa na sati ya kifaima. Aya mavuta rero nayo abasha kugukuraho imyaku, inyatsi, n'ibindi byose. Rero ikindi mvura ibisebe by'imivogo, nkavura abantu bikubita hasi barafashe nk'indwara zo kwikubita hasi, nkavura abantu babyimbye amaguru, abantu barwaye indwara z'uruhu, ibyo byose nkaraho rikaka. Hari abagabo cyangwa abadamu baba baratandukanye n'abagore, ariko umwe muri bagikunda undi ashaka